Nyene urumpaye mu buhe buryo nyene? Iyi ni impano nakugeneye. Bro, reka nkubwire. Reka nkubwire ikintu utaruzi. Mfite umukunzi wanjye Dumba nihebeye. Nenda nabawe. Mfite umukunzi wanjye nikundiye njye ubwanjye bita Dumba. Niwe nahari ubuzima bwanjye. Turumvikana. Kandi ikindi. Nanjye nabawe reka. Bose ko wewe umuntu arakwereka urukundo nturumugaragarize. Reba indabo ziwe ahantu. Akigorye. Dore mu ndebe. Amataye nkaya. Iyo urebye nanjye niyo nakunze. Nanjye amataye yanjye aba ari mu buki. Nanjye niyo nakunze. Amataye yanjye akubesha. Ntago ndi kumva. Ugiye kumutera agaparofesi. Ntago ndi kumva ndi kukubwira ntago. Na uri umva impumuro ye itameze neza. Ntago nakubesha. Ntago nakubesha kabisa. Gusa nyene tangiye kwireba nk'imbwa bakubitiye ku mugezi. Ubwo ngubwo nyuma y'ibi ngibi icyifuzo cyawe uraza kugitanga. Mutangiye kurwana mwirwana ndabasabye. Mwirwana sibyo? Mwirwana sibyo? Niko toka we. Mwirwana man, mwirwana. Wakwita nde hadi? Munga man, mureke kurwana bro. Munga man, mureke kurwana. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Oh yes, reka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV muri kumwe na Nyase Rwanda rwanya rwakazamura ibyisho bya Rwanda gasika mutono za sane mugoroba saa matara gakeka cyangwa sambi. Muri wicara kuri Manzi Innocent TV irebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nagusaba gukora subscribe niba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zitandukanye z'isi. Maze iminsi nkwinginga ngusaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu ndetse no kunyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunyuze ndetse n'ikitakunyuze kugira ngo menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanye. Reka ntangire mpereza ikaze abantu baherereye mu mpande zitandukanye z'isi, Amerika, Aziya, Uburayi, Afurika ndetse na Australia n'abari mu bihugu by'ubuturanyi Uganda, Burundi, Kongo, Kenya ndetse na Tanzania. Mudahwema kutugaragariza ko turi kumwe umunsi ku munsi. Umunsi wa none ni fire. Murabona muntu n'ikirabo sinzi cyaje kugikoza, nimba aje gutera ivi, nimba aje gupropose umuntu ntago mbizi. Murabona undi muntu Shatani, Kayuzi ndetse na Rasta. Nk'abantu mwenjya nkunda kubabwira ngo njyewe icyo umuntu ansabye ngerageza kugikora kugira ngo uwo muntu abeho yishimye. Uyu munsi nifuje guhuza Kayuzi ndetse na Rasta nkuko Rasta yabinsabye. Nta kintu cyinshi ndi buvuga aha ngaha. Reka ntangire mbaye ikaze mbere kuri Kayuzi. Kazi bimeze bite? I'm good kabisa. You are good. Mba ndi pose kabisa, mba ndi proud y'icyo ndico. Barabizi kabisa Satana hari hose bari pose, ndashimira Imana ndi sawa kabisa murakoze kumijambo. Umeze neza. Ewana. Fresh. Ndaryohereye, ndorohereye, ndasosereye. Man, umubiri wanjye ni gutya. Ni gutya. Uri shine. I'm shine kabisa. Dumba makuru ye. So amakuru ya Dumba ni meza. Makuru y'umusheri wanjye ni meza. Urebye nta kibazo afite arahari muri Amerika. Mo I am waiting for Dumba, ndamutegereje cyane kabisa. Na kitima kibi kabisa. Sawa. Rero uwo mutipe microphone. Rasta. Abana. Nzuri. Meze neza niko bavuga. Nzuri. Uyu munsi umeze fresh. Meze neza cyane ndi kwaka umuriro. Uriyumva uti? Yewe we. Umubare abantu bameze neza. Uburyo mwambaye buri amazing. Wabibonye? Ibintu bimfatira. Mwambaye neza. Mu buryo bwanyu nyine muri gare yanyu mwambaye neza. Niyo bita mu buryo bwacu. N'uwatubona wese yabona ko twambaye neza. Umeze ute se? Meze neza cyane. Ibyo birabo se uje gutera ivi, uje guporopoza utashye ubukwe ubijyanye. Ibi birabo se? Biba byihoreye. Bifite akazi kabyo. Bifite akazi kabyo kabisa. Ariko urabona ko byibuze nabashije kubahiriza isezerano nabwo. Uri umuntu w'umugabo rega nubwo rimwe na rimwe ushaka kwigira umuntu utashobotse. Ariko uri umuntu w'umugabo muri rusange ndagushimiye. Ndagushimiye cyane. Cyane. Kayizuri uriyumva ute? Jewe nta kidasanzwe uko niyumva niko nsanzwe tu. Nta kirenze. Buretse kunkora atansiyo kabisa. Atansiyo nta muntu ujya unkora uko yiboneye. Mwumvise? Nta muntu ujya unkora uko yiboneye tazatera ku karere. Tuza mbanze subiza ikibazo kimwe umunyamakuru wadutumeye. Uwo muntu mwicaranye uramuzi? Jewe uyu muntu umuzi. Yego. Ahubwo mumbwire ninde? Mumbwire kuko ngiye nta mwanya mfite wo kumubaza ibyo bibazo. Nta mwanya mfite. Kuko simuzi. Bwa nishikira ku muntu tuziranye nkawe Nyashi ndakuzi. Ase nkubureka nkubaze. Ahubwo ikibazo mfite ni kimwe. Ibintu wambajije nibyo. Ibintu wambwiye nibyo. Reka mbanze nkubaze ikibazo. Uri seri wari ukomeje kuzamuza n'uyu muntu. Nuburetse mbanze nkubaze ikibazo cy'amatsiko. Ese n'uyu nguyu wambwiraga? Reka nkubaze ikibazo cy'amatsiko. Uramutse wisanze we Shitani Kayusi hari umuntu ugukunda wundi utari Dumba, wamuhereza amahirwe yo kuba yaza mu buzima bwawe cyangwa wamukurira inzira ku murima hakiri kare? Sha ibyo ngibyo ni inzozi kabisa. Uwo muntu niba nahari umubwire ko ari kwiroteraho. Uwo muntu sha sikukubesha pe, nimba nahari umubwire ko arimo kwiroteraho. Reka da. None se nkubeshe? Umubwire ko arimo kwiroteraho rwose. Ubu warafashwe. Ibyo narabirenze. Napfuburaga mbere ntarabona uwo nihebeye. Ariko mu gihe mfite uwo nihebeye. Sikukubesha nimba ari bya bindi wambwiye ubushize. Ugarukira aho ngaho kabisa, aho ngaho ntago ari kumwe nawe pe. Reka reka. Utaneza ibibazo ugatuma mpaguruka nkigendera. Okay. Gusa hagataho wambwiye icyo ugamije kuko ubugiye wanteye amatsiko. Cyane amatsiko. Ahubwo si umusore ikibazo mfite cy'amatsiko. Nta kintu cy'icyo bacoba ufite. Nta kintu cy'icyo bacoba ufite, urumva uri seriye. Cyoba cyoba. Oya n'umushaka mugire mu kirimo hagati. Cyoba cyoba subwo. Cyoba cyoba. Uri kumva nta kibazo ufite muri uri kumva nta cyoba cyoba ufite. Urumva nagira icyoba cyoba nicaranye nawe koko. Abasi. Urumva ibyo bintu bibaho bizanabaho se? Ntabwo bibaho ntibizanabaho nta nubwo byashoboka. Umusore we akabazo k'amatsiko. Sibyo? Uri muntu ki nifuje kumenyana nawe biraho bisanzwe, uri muntu ki urinde se bundi we gute? Reka mbanze mugu present before yuko wakwibwiye. Uwo musore nawe numwe mu banyu, reka mbivuge gutya, akora umwuga nk'uwawe. Umwuga umeze ute ubwo? Akazi ukora cyangwa se ibyo ukora, gukunda mugenzi wawe muhuje ibitsina, nawe ni mugenzi wawe uwo nguwo. Sasa yansabye ko ngomba kuguhuza nawe, yari amaze iminsi aba muri Canada, niwe muntu wansabye ko ngomba kuguhuza nawe akagira icyo akubwira, ahubwo ngiye muhaye ijambo kugira ngo yivugire. Uretse mbere yo kuma ijambo, utu twatwigera tw'i Kigali, twaduhuku tw'i Kigali nyambona tuba tuzerera mu mihanda twabuze icyo dukora, cyangwa abandi muri bene babahungu b'inyamirambo banze gukora. Mani utakora ikosa ryo kuntandukanya n'umukunzi wanjye Dumba. Icyambere cyo uyu nguyu oya reka nkubwire, banza urangize umbye sindakumva ongera umbwire. Yifuje ko naguhuza nawe. Afite amarangamutima ye, afite amavamutima ye, afite ishaka kukubwira. Jewe cyo nubahirije ni kimwe, isezerano namuhaye kandi nawe twabiganiriyeho, urambwira ati uwo muntu uzampuze nawe numva icyo ashaka kumbwira, menye imigenzo ye kuri njye, dore n'uwo nguwo gahunda niye, njyewe ayanjye ndayarangije, waraza kwivugira icyo ashaka, aho biri bube ngombwa ntiho ndi mumubaze, aho bitari ngombwa cyane. Ako nizere ko nta kagambane karimo. Nizere ko nta kagambane karimo. Azo wowe ni wamubengutse. Yewe uyu musore nkimara kubona ari umusore w'ibiderede gutya azambuka zindi. Nkimara kubona ko ari bwa butinganyi busambanira 200 ibiceri byese 300. Ubwo ungumita mubona ko rimwe ne bandi bo mu do bandi. Kwicarana nawe ndikumva binambangamiye ntabwo. Sure. Ntago nako. Ngayigeze intebe hirya gato. Ntago nakubeshya. Uwo muntu wamubonye ute? Reba ibyo bibero. Mbakanya. Ko sinumva n'ukuntu ari kumumurira. Ntabwo wumva wederiye iri kugukorera. Ahubwo wenda ikintu namufasha ni kimwe. Ntago nakubeshya. Ntago ndi Ugiye kumva. Kumutera agaparufe. Ntago ndi kumva, ndi kukubwira ntago. Na uri wumva impumuro ye itameze neza. Ntago nakubesha kabisa. Gusa nyine ndapfusha nkaheza nk'umusaza nyine. Ndapfusha nkaheza nyine. Nkaba nageza kubyiza umuntu udafite icyo yimariye. Urumva muri make ari kukunukira. Oya, ubu byarangiye namuteye agaparufe. Fine, ubu byarangiye tu. Ntago akiri kukunukira. None se Rasta. Tangiye kwireba nk'imbwa bakubitiye ku mugezi. Ubwo ngubwo nyuma y'ibi ngibi icyifuzo cyawe uraza kugitanga. Uyu muntu ko numva yemera cyane se kandi ugaragara nk'umuntu mwiza koko. Ushaka se wambwiye ngo nguhuze nawe. Bimeze bite? Wari umuzi se? Oya, niko bimeze. Ntabwo nakubesha uyu nguyu we rwose ndi kumva ntazi ibyo ari. Uyu musore akanya se atangiye yongeye kunukira. Izina ry'Imana uyu musore. Ese ubundi urarahe bro? Taramuburire. Ni agakobwa ni agahungu? Ndabizi se mubaze. Urarahe kamanukiye we. Taramuburire. Ye babo we. Musa ntago nakubesha. Musaza. Urananyihumurije. Kandi njya mbwiye ngavuye muri Canada ameze fresh. Uyu nguyu. Uyu muginga ntago nkunda abantu bameze gutyo. Umuntu nukira mu buru buryo urandefana nawe gutyo. Imana. Nose ko mutangiye. Ariko Satani wowe kayuzi. Ani umuntu ari seriye. Ugiye wumva ukuri. Uwo umuntu ari seriye. Hajya ngo wamaye ururabyo. Akira nguru naruzanye. Nose urumaye mu buke. Nyene urumaye mu buhe buryo nyene. Iyi ni impano nakugeneye. Bro, reka nkubwire. Reka nkubwire ikintu utaruzi. Mfite umukunzi wanjye Dumba nihebeye. Nenda mfite umukunzi wanjye nikundiye njye ubwanjye bita Dumba. Niwe nahari ubuzima bwanjye. Turumvikana. Kandi ikindi. Mutabara. Nanjye nabawereka. Bose ko mutangiye kurwana mwirwana ndabasabye. Mwirwana sibyo? Mwirwana sibyo? Niko toka we. Mwirwana man, mwirwana. Wakwita nde hadi? Wakwita nde hadi? Oya mwirwana bro. Umva bro mwirwana man. Mwirwana nyine mwana. Wewe uramuza nigegera. Oya mwirwana bro ndagusabye ndagusabye. Mwirwana. Nimba ukunda aragukunda. Urafata umusheri wa Dumba. Dumba wo Dumba ni muntu. Dumba ndusha ubusore se. Oya mwirwana kayuzi mbabarira. Shitani kayuzi. Kanuka. Kanuka nk'agasenya mu nyiga. Ukumva? Nyimbeba zo mu gikari. Kanuka koko. Abasibe ne babo ngo babuze icyo bimarira. Oya ibyo kuvuga ngo yabuze icyo yimarira. Kanuka. Oya mureke man. Oya mureke man. Mureke wowe. Wagabanyije ibyo bikabyo. Oya mureke. Wagabanyije ibyo bikabyo ntuzongere kundota. Ndakwiyamye. Turumvikana. Ndakwiyamye ntuzongere kundota n'iki. Uyu muntu we si wowe wabitsabye si wowe wabitsabye. Munga man, mureke kurwana bro. Munga man, mureke kurwana man. Mureke kurwana. Sibyo? Mureke kurwana man. Koko. Umuntu maze kwita ubundi umuntu yamuka. Oya we mureke kurwana murabona n'imvura iraguye. Mwabantu mwe rero. Ibintu biberanga namwe murabibonye. Abantu bigeze abatinganye gutyo. Ntago nje mvura yakomeza kunyagira aha ngaha. Weka aha urumva. Iki. Reka mugize kure. Muzane hano mubaze ikinyankundi. Wa ngwino tugende wowe mubwire icyo nagukunda. Itonde nyine cyo. Amahane nicyo kibazo. Itonde we mwirwana. Mwirwana basi. Wankundiye iki? Gabanya amahane nyine. Nyere wankundiye. Wankundiye iki? We mubwira amava mutima yawe ibintu byo kurwana byo mubiri. Ongera ariko mfukamire. Nanjye nkunda abantu bapfukamire. Nawe ukunda abantu bapfukamire. Ubwo ari mu byondo ndahapfukama. Ujya wireba. Ujya wireba. Mwabantu mu ibintu muri kubyumva ibintu biri kuberana nize ko muri kubibona. Ujya wireba. Wewe umuntu arakwereka urukundo nturumugaragarize. Reba indabo ziwe ahantu. Akigorye. Dore mu ndebe. Amataye nkaya. Iyo urebye nanjye niyo nakunze. Nanjye amataye yanjye aba ari mu buki. Nanjye niyo nakunze. Amataye yanjye arimo amapayi. None se wowe nimba umuntu agukunda wamuha uburenganzira akagukunda. Kwazaniye indabyo izo ndabyo uzazishyire bene wanyu. Njye nta ndabyo nkeneye. Urafata umusore wa maniki ntange ufite taye ufite ariko mani ujye umwereka myereke. Myereke ariko mani sibyo. Tuva ku mbogo sha. Tuva ku mbogo gusa ndakwiyane. Utazongera kumuzana. Komeza kurwana bro. Nyacu utazongera kumuzana izi nyegera. Dumba atazankatira atazanyanga atazava muri Amerika gasanga jewe ubwanjye nariyandaritse urumva ndabyumva nariyandaritse urumva kare harakoremo ibikoresho ndakwinginze bazajya baguhamagara urumva bakubwira ko bashaka kundokirika wenda mbakeneye utwo tumuvi mbandikira indirimbo babizi ko ndi umuhanzi mbagira aba businessman mbigisha uko bakora ibintu byabo neza mbigisha gupfubura no gupfubura abapfubye. Urukumva? Ariko apana kuza kumuza n'izi bigira ngo zarankunze. Haguruka mana, haguruka. Shaka mwongera kwegerana. Kino kigoryi ndagira ngo usigare ukibaza ibyacu. Niba yirongoza intoki, niba yirongoza amavide, nimba yarabuze icyo yimarira akaza gukunkundagira. Njye mfite umukunzi wanjye nirebeye bitagomba. Turumvikana. Gusa ndabiyamye n'ikindi gihe ntuzongere kundota. Ndagukatiye. Mbere y'abantu babibona. Njye ntacyo narenza, sinzi icyo ugiye kuvuga nyuma y'ibi ngibi, ibyo bagukoreye, simbizi wowe ubwawe niwe ufite igisobanuro cyabyo. Urumva? Ibi bintu rero sinzi. Biranagoye cyane kabisa. Ihangane ino segonda ntawe ubwira adasebye. Abongeyeho ikintu kibabaza ukuntu mwari munyice hariya. Inkweto zanjye. Zikuvamo amazi. Nijye kuyigira wewe. Iyo ubimbwira mbere y'itarabo utonga n'ugenda bizana Muhammed kubitana. Ubwo rero njyewe ibyo simbizi, ibyo byanyu ntabwo mbizi. Reka njyewe ntoreze aha ngaha ndakomeza. Nimba azagukunda, nimba atazagukunda, ibyo ntabwo bindeba. Ibyo nagombaga gukora ndabikoze, ibyo ntakoze ubwo ngubwo ni ibiri. Mw'abantu mwe ntacyo mwanshinja. Bye bye, Imana ibambere umugisha. Ubwo wenyine genda ushake ibindi ukora. Ciao ciao.